karibu nanone ku gasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Bakunzi bacu aho muri hose tubanje kubasuhuza no kubaha ikaze muri iki kiganiro gisa nkaho ari ubwa mbere tugiye kugitambutsa ku gasusuruko. Noneho nk'uko gahunda imeze, twe twabibamenyesheje ko tuzajya dushyiraho ibiganiro bigiye bitandukanye birimo no kwihangira umurimo, birimo n'uburyo umuntu ashobora gufata ibikoresho bitagifite akamaro akabibyaza umusaruro, cyangwa se ibikoresho wakajugunye ukabibyaza umusaruro. Ni muri urwo rwego rero nabateguriye kino kiganiro, njye ugiye kubakibagezaho nitwa Josiane Iradukunda, nkaba ngiye kubereka buryo ki ano macupa urabona ni amacupa yavuyemo ibintu byo kunywa y'icyuma cyangwa se ikirahure, tugiye kuyakoramo umutako runaka ushobora gutegura ahantu runaka, cyangwa se tuyategure mu bundi buryo ku buryo ushobora kugashyira ahantu ukabona gasa neza kameze neza, aho kugira ngo urijugunye rye kubora, kandi urabizi ko ibi bintu bitabora, ahubwo wabikoramo umutako runaka. Niba ubifite iwawe aho kugira ngo ubijugunye cyangwa se ubikoreshe ibindi bintu, waduhamagara, nimero zacu ziba zihari, tukabigutegurira neza tukabigiramo umutako mwiza wo muri salo. Tugiye gutangira, ndaza kwifashisha amasaro muri kuyabona, ndaza kuyakoreshamo, ndaza gukoresha ubudodo amabara abiri nayo muri kuyabona, nze kwifashisha na gruga, nifashishe na sizo nta kindi, n'amacupa yanjye uko ari abiri. Ibi biganiro bizajya binyura ku gasusuko buri gihe, mujye muza murebe uko tubikora. Reka dutangire mbereke buryo ki mbiteguramo. Murakoze.
murakoze kubana natwe rero mwagiye mubona ukuntu nagiye mbikurikiranya ngenda mbikora ya macupa yacu murabona ukuntu asa hari hamwe harimo indabo ahandi ntabwo nashatse kurushyiramo mu kugira ngo murebe amoko yose y'uburyo twabikoze rero n'izi ndabo nashyizemo izikoze muri papier jenique cyangwa urupapuro rw'isuku nabwo nzagenda mbereka uburyo ngenda nzikoramo rero mwakoze kubana natwe muri video ngiye na Lishosiane iradukunda mukomeze mu gukanda subscribe umusharinge video niba ari nziza mubona yaba aryoheye mwisangize inshuti n'abavandimwe kandi nawe ufite amacupa ushaka ko wenda twabigukorera waduhamagara nta kibazo turahari Imana ikomeze ibarinde mugire ibihe byiza bye.